mwe mudukurikiye muri aka kanya tubahaye ikaze hano turi muri cuisine ya Technicon TV. Tugiye gutegurira hamwe icyo bita lunch, ifunguro rya saa sita. Icyo rero twateguye uyu munsi, dufite ifiriti cyangwa chips mu cyongereza, tukaba dufite chicken strips. Ibindi byateguwe kare. Iyi ni ifiriti nayo yateguwe kare. Hanyuma dufite hano imboga ziri fresh. Dufite icyo bita bazita ngukira chou-fleur ariko z'icyatsi. Dufite inyanya ariko bita bazita cocktail tomatoes. Ni utunyanya dutoya, ni ubwoko bw'izi nyanya bumeze gutya. Hanyuma dufite igitunguru. So icyo tugiye gukora lunch iri healthier kandi yihuta. Ubwo rero ikaze kuri iki kiganiro kugira ngo dufatanye gutegura lunch yihuse kandi ifite intungamubiri. Hano icyo mureba, iyi salade yo ni salade yitwa Thousand Island Pasta Salad. Iyi ngiyi urayigura, obviously hari ahantu mu maduka mu mashop bayizigura, ziri fresh, zikoze neza, ni quality. Uko tuziko nka Pick and Pay cyangwa Woolworth bagira izo products ziri healthy kandi ziba ziteguwe neza. Kugira ngo rero nihutishe iyi recipe, byansabye ko njya kugura iyo salade particularly kugira ngo nze kuyikoresha, kuko ushobora no kuyirya kuyifatisha n'ibindi bintu, ukayiherekeresha ibindi biryo bindi na sapa wayirya, na mu gitondo wayiryaho gakeya. So iyi salade iherekeza ibiryo byinshi. Mbabwire ko rero igizwe na pasta ariyo amakaroni avanze, irimo ibikira avanze na mayonnaise, harimo n'ibigori, harimo na vegetables, harimo na spices. Mwera mu gifunguro ikiganiro ikaze. Reka turebere hamwe noneho uko tugiye gutegura iri gaburo rya saa sita. Mbere na mbere yokaraba intoki nkuko nyine bisanzwe, kugira ngo dutegure amafunguro dufite intoki zitunganye. Kigiye gukurikiraho rero, ngiye gukata igitunguru, kiriya gitunguru. Hanyuma ziramboga icyo nkora niki, ndazisiminga. Igitunguru ushobora kugikata uko ushaka, ndakatamo binini cyangwa se size nshaka, na forume nshaka, ko rwose ntacyo bitwaye ko wabigenza kose. Hanyuma bishyiremo hano. Hanyuma iki ngiki reka cyo ngikate mu yindi style. Doesn't really matter uko wagikata cyangwa uko kiba kirimo. Hanyuma izi broccoli zo ushobora kuzimanyagura. Ubonye ari nini, nta kibazo kindi kiba gihari. Warangiza imboga zawe zikaba ziratunganye. Niba harimo amazi arimo, ushobora kuyaminina cyangwa se ukayerekeramo, kuko ziri buze kwibyarira amazi yazo. So icyo ngiye gukora ni iki rero, cya kirungo cyanjye nkoresha nkunda, piquant pepper and garlic seasoning, ndashyiramo gakeya kugira ngo nze kubiha flavor. Bityo binandinde gushyiramo umunyu, kuko navuze ko iki kirungo kirimo umunyu already. So nta mpamvu yo kongeramo undi munyu. Iyo ugikoresheje ubwo nyine biba bitunganye. So ngibyo. Noneho icyo nkora niki, ndashaka amavuta ya olive oil, nshyiremo dukeya kugira ngo imboga zanjye zize kuryoha. Urumva, ushaka kutayishyiramo kuko nk'imboga natetse mu gihe gishize ntabwo nashyizemo olive oil, ariko uyu munsi noneho nadesize ko ngomba gushyiramo dukeya, nyine kugira ngo ndyoshye. So iyo olive oil. Hanyuma icyo ngiye gukora ni iki, ndabisimbiza kugira ngo amavuta akwiremo hose. Mbibutse ko izi mboga ushobora kuziteka kuva ku minota 3 kugeza kuri 6, waba bitewe nuko ushaka ko ziba zihiye. Waba ubonye bitakunogeye ukaba wakongeramo, ariko ukazicunga ku buryo zitaza gushya cyane ngo zihwane. Icyo nkora ni iki rero,
zishyira muri microwave hano hejuru, pfundikire kugira ngo nyine amazi yazo zibyarira aze kuziteka, hanyuma nshyire muri 6 kugira ngo zira brokoli zize gushya. Aha rero ndakirangije, cyo ngiye gukora noneho ngiye gukurikizaho gutegura ifunguro nyamukuru. Nshyireho nepi, hanyuma ntegure gutya. Hanyuma icyo ngiye gukora rero, ndasetinga ameza yanjye nyine uko bikenewe. Hanyuma icyo nkora ni iki, ndafungura ya salade. Icyo nkora ni iki, ngiye kudishinga gakeya, ntabwo ndishinga nyinshi kuko ni lunch, ntabwo nkeneye kurya ibiryo byinshi. So ndadishinga, reka nshyiraho ibiyiko 2. Hanyuma isigaye ayishyira muri firigo kugira ngo nze kuza kuyikoresha ikindi gihe nkeneye kuza gufata igaburo. Hanyuma icyo ngiye gukora ni iki hano rero, icyo ngiye gukora ngiye gushyiraho agafiriti, hanyuma nshyireho na chicken strips, nshyireho 2 for now. Hanyuma ndindire imboga zanjye zijya muri ko kurindira. Nabwiye ko ni byiza kuba umuntu igihe cyose afata ifunguro aba afite amazi yo kunywa meza. Uyu munsi twaraye dutetse amazi kuko hari igihe udafite amazi ya mineral water, ukaba wateka amazi ukareka gahora nk'uko nyine twagenzaga kera. Noneho amazi yamara guhora ukaza kuyakoresha buke bwaho. Ndarindira gatoya imboga zishye, navuze nk'iminota 6 kugira ngo iriya chou fleur ibihiye birambuye. None icyo ngiye gukora ni iki rero, mu gihe ndimo kugira ngiye kubanyuriramo ibyo twateguye. Hano murabona salade yitwa Island salad, irimo amakaroni, arimo mayonnaise, arimo ibigori, hanyuma ikaba irimo na za spices zinyuranye. Hano dufite za chicken strips, hano dufite chips isanzwe, ifiriti isanzwe ukayiteka ugashyiramo za spices zinyuranye bitewe n'uko ushaka. Hanyuma dufite amazi yo kunywa. Iyo ngiyo niyo lunch tugiye gufata nonaha twateguye muri cuisine ya Technicon TV. Tubahaye ikaze mu gifunguro ikiganiro, kubera ko twabasezeranyije ko uko tuzajya dutegura amafunguro tuzajya tubasangiza ibyo twakoze kugira ngo turusheho gusobanukirwa uburyo bwo gutegura amafunguro. Iyi rero niyo lunch tugiye gufata, ntago yuzuye ariko mbaye nyiberetse uko imeze. Uko izi ni chicken strips, iyi ni chips, hanyuma iyi ni salad. Hanyuma ntegereje ko vegetables na steaminze nashyize muri microwave zikibyarira amazi yazo, zigahishwa n'amazi yazo. Izo ngizo nizo ngiye kongeraho hano, noneho igaburo ryanjye ribe riruzuye. Noneho mpereko nseriva ibyo biryo tumaze gutegura muri kitchen ya Technicon TV. Ndabashimiye rero uburyo mukomeza kudukurikira, uburyo mukomeza kudushyigikira, muduha likes, muduha comment. Ni comment zanyu zirakenewe kugira ngo turusheho kunonosora ibiganiro tubakorera, kandi tukaba tubasaba kugira ngo mukore subscribe kugira ngo ibiganiro uko bisohotse bijye bibageraho. Mbahaye ikaze rero mwebwe mu gifunguro ikiganiro, mukomeza bana natwe. Turi hano mu gikoni aho turimo gutegurira ibiryo igaburo rya saa sita ryo bita lunch. Ni lunch yoroshye, ntabwo ari byinshi cyane. Ngiye gushyiraho imboga nke, ndindire ko zishya, hanyuma noneho mbone ubugabo.
kuko nk'uko twakomeje tubivuga nyine mu itangiriro ry'iyi porogaramu yo guteka tubagezaho buri gihe, twerekanye yuko igaburo, ibintu byo guteka ari ibintu byiza cyane kuko birakenewe kugira ngo umuntu agire ubuzima bwiza. Uko bishoboka, aho bishoboka, umuntu agomba gufata umwanya agategura ifunguro abyitondeye kandi akabikora neza kugira ngo mbega bibashe ibiryo abiteke biryohere abaza kubirya. Ikindi muri uko guteka tugomba gukora mu buryo ducunga umunyu ntube mwinshi, amavuta nayo ntabe menshi. Uko bishoboka niba watetse amavuta na mu mboga, mu burisho ntukiremo amavuta. Ko amavuta yego hari bamwe bakunda gushyiramo amavuta kugira ngo baryoshye ibintu, ariko ntabwo ntekereza ko ariko bimeze, kuko amavuta yari menshi nabyo bitera ikibazo. Icyo dukora ni iki rero, imboga zanjye zirahiye. Imboga zanjye zirahiye, reka nzivanemo. Urabibona ngizi rwose zirahiye. Icyo ngiye gukora ni iki rero, ngiye kudishinga, hanyuma tugabure. Ko mubireba ngiye guterurana n'ibitunguru bikeya, hanyuma nshyireho za brokoli arizo za chou-fleur, niko bazita, ariko ntabwo ari za chou-fleur z'umweru kuko harimo ubwoko bubiri. Harimo za chou-fleur zimwe z'icyatsi, izo ngizo nizo twakoresheje uyu munsi. Ngiyo rero ranch yacu ikaba irarangiye, tukaba noneho tugiye kugabura. Ngiyi ranch duteguye, nongere mbasubiriremo ko ari salade, ikaba mfite vegetables zitogosheje cyangwa se zisteaminze. Hanyuma izi ngizi ni chicken, ni inkoko, ni ibipande by'inkoko bikaranze cyangwa binyujijwe mu mavuta, hanyuma hakaza n'ifiriti ariyo bita chips. Ngibi rero byo twabateguriye, muryoherwe kandi mukomeze kudukurikira mu biganiro bitaha. Turabararitse kugira ngo mukomeze kubana natwe. Murakoze rero, ndabashimiye. Mbibutse ko hano mwari muri cuisine ya Technicon TV. Bahaye ikaze mu bindi biganiro bizaza, kandi nabashimira uburyo mukomeje kudushyigikira. Murakoze, mugire umunsi mwiza.